we ni nkawe yabariye rimwe yagwira rimwe ari bookingira muri make wakakubwira uti fata bike uze hari nawe undi uguhamagara akakubwira uti ntahita arasa ku ntego ngo turyamane unsanga aha n'aha kubera ko wumvaga wowe uzatwarinda muri wowe. Bakunzi b'Imbaga TV nongeye kubasuhuza no kubaha ikaze. Nanone ni Bini Music naje uyu munsi mbafitiye umutumirwa w'umunsi akaba ari umufiyemere bivuze neza umufiyemere ya dufitiye byinshi byiza rero ashaka kutuganiriza kuri uyu munsi by'umwihariko urubyiruko. Uyu munsi ibishuko ni byinshi cyane hanze aha ngaha rero ndagira ngo muri kaze suhuza abadukurikiye muri akanya. Amakuru yawe ni meza umeze neza cyane ndayibona uri kwaka menye uyu mwaka wari usoje neza. nta shitani umwaka wawe usoreje nawusoreje muri Kigali bisa naho watembereye cyane kubanje kubitekerezaho yego umuntu aba yaragiye cyane ubwo ababuze aho nyine avuga. Birumvikana ko watembereye henshi cyane mu mpera z'umwaka na Christmas yawe byose ntabwo byose wabisoreje muri Kigali. Yego ntabwo wigeze ujya hanze y'igihugu? No. Okay. Abadukurikiye rero bafite amatsiko yo kumenya uwo bari kuvugana uwo ari we watangira ubibwira kugira ngo ikiganiro turi buze kugirana kize kubagera ku mutima. Amazina yanjye ni Uwineza Lorraine mu rugo akaba ari mu Mutara Kabarore Gatsibo. Kabarore Gatsibo. Ubwo abantu bose ba Gatsibo urabasuhuje cyane rwose. Abantu bose ba Kabarore urabasuhuje babyumve kabisa. Abantu bo mu Mutara muri kureba iyi video rwose nizere ko share kare mwamaze kuyikora ku mutima umutima kare cyane. Umaze kutubwira amazina yawe n'iwanyu tukiranga wasuhuza abantu si batuye aho hantu. Ndena mbe ndabanza gusoza mama wanjye nabo bakorana mu isoko then basoza umwana wanjye. I have a baby. Ufite n'umwana? Ndumva koko ikiganiro cy'uyu munsi kiraryoha. Umwana w'umukobwa w'umwaka n'amezi 7. Nawe ndamusuhuza cyane even if nubwo atazi kuvuga neza ariko ni ku mutima kabisa. Umunsi yakoze azareba iyi video avuga ati kweri mama yaransuhuje kabisa mami. Ahumaza ku mutima. Cyangwa na mama we yamwereka cyangwa se n'abaturanyi bari hafi akabona umwana akavuga ati uyu ni mami akabyishimira. Umaze kuzubwira ko ufite umwana ko mbona ukiri muto cyane se uwo mwana wamubyaye ku myaka bingahe? Ntabwo ndi muto cyane ariko kuva Uganda nibwo nahise mubyara namutwese mfite 19. Ngo mfite 21. Ku myaka ya 19 wari ufite umwana? Nari mutwite. Uzi ko uzagira n'ubuvivure nuko ipe cyane. Nukuri rwose tukwifurije kurama. Ku myaka ya 19 wari ufite umwana? No, nari ntwite. Wari utwite? Nari ntwite ahubwo ku myaka ya 20 nari mufite. Yego. Yese kwa mubyaye ukiri muto ubwo ntabwo wakundaga? Oya. Tubivuge neza. Byara n'imbere kwizigamira n'imbere. Warizigamiye cyane rwose. Ubu ufite gahunda yo kongera kubyara undi mwana ryari? Ntabwo biri muri project. Cyangwa n'ubu ngubu hari ukuntu bimeze? Akareka ntabwo biri. Hari n'ukuntu mubihisha wabona hari ukuntu rwose bimeze. Reka. Ubwo cyane kera mani kera byataritse ntabwo biri muri project ngo ngo no kubanza umuntu akamupangira agapangira wa mbere n'abandi n'ibindi bikagenda biza ndakazaza. Umaze kumbwira n'abadukurikiye ko ufite umwana. Ese uwo mwana urukundo warubyaranye nawe? Amakuru yarwo amakuru y'urukundo rwawe amakuru ni meza cyane kudarusuhuje nawe nari ngiye gukomereza aho ariko ngamusuhuza urukundo rwawe rwose aho ari nawe ari kubyumva ubu ngubu ndabizi neza ko atagiye mu kazi ko aryamye ariko ndabizi ko wenda ashobora kuba ari kubikurikirana kandi arabizi nyine arabizi ko ari ku mutima cyane rwose urukundo wumve ko rwose ntabwo ari urukundo rwanjye ni urukundo rwawe nubwo ko rwose musuhuje ni imbere cyane. Ubwo se ntabwo watubwira amazina ye? Ntabwo ari ngombwa muzayamenya. Abakobwa ko mutubeshya? Oya abakobwa muratubeshya muri iyi minsi usanga nk'umusore avuga ati ngewe mfite umukunzi ariko umukobwa kugira ngo umukobwa azemera avuga ati bro ngewe mfite sheri nabigoye ahubwo wari n'intwari yantu ugiye kubera ikigwari nuko utagiye kuvuga izina rye. Ntabwo navuga izina rye. Oya ntabwo ajya bikunda. Ntabwo akunda kuvuga izina rye. Ubwo mu by'ukuri yiyumvise kare already yumvise ko mufite ku mutima. Yo arabizi cyane. Mu kiganiro cy'ubutaha se shaho uzamutuzanira? Nzamubazanira n'abahari.
n'abari nyine n'aba adafite akazi nzamubazanira. okay, turabyishimiye, tubaye tubashimiye rwose kubwo kuzana urukundo rwanyu. Rero agaseke k'uyu munsi wagapfundurira abadukurikiye, abajene benshi muri iki gihe usanga nk'umuntu w'umukobwa utwise cyangwa akagira ibibazo byo gutwara inda itateganyijwe, hajya ni gutyo babivuga, yiheba, ugasanga uwo mukobwa biramuviriyemo ingaruka zimwe na zimwe nko kwiyahura, kwiheba, kuva mu muryango, guhunga iwabo, cyangwa se gukuramo n'inda. Nkawe umukobwa mwiza nkawe ufashe icyemezo cyo gutwara inda, ugafata n'icyemezo cyo kubyara, ndumva ufite ubuhamya bwinshi wagira urubyiruko inama ku byerekeranye n'ibyo bibazo byo gutwara inda zitateganyijwe. Aho naba nibeshye? Oya, ntabwo bibeshye. Bajya bavuga ngo akaje karemerwa, sibyo? Yego. Nimba uvuga ko wa mukobwa we even if nubwo waba ukiri muto, sibyo, watwaye inda, nta gikuba cyacitse, igihe kirumenye nyine kuri nk'abandi to, ahubwo uvuga uti ese ko nyitwaye ni izihe ngamba ngiye gufata? Ese ko nyitwaye ba bandi bose bankinishaga, muri ba basore bose nyine bari bankiniye mu gihe natari nakabaga ninatwara inda, ugatekereza ute se muri ibyo bibazo uhuye nabyo ako kanya hari na kimwe bagufashije? Ati niba ari ntacyo, ugane wa muhanzi uti siba, bavane mu nzira, ahubwo we utangirane ingamba nshya. Ko njye ndibuka nkikimara kumenya ko ntwite, yaragize ubwoba bwo kubibwira mama, nyine mbwira muri umunani ngo nabimubwire, ntumubwiye mama aravuga rero nta mukobwa utabyara, ahubwo uzi papa we? Naramubwiye ati yego, njye yariyakire nka mama wanjye, ariko ubu nawe ashobora kutiyakira, ariko nta mubyeyi utabyumva, ahubwo we muri cya gihe wivuga ngo ugiye kwikuramo, kuko ushobora kujya kwikuramo ushobora gupfa ugapfana nayo, ushobora kwikuramo na nyababyeyi bikagendana, ntuzongere kubona urubyaro, kandi kanimagine nawe kubona ufite wenda nk'imitungo runaka, cyangwa se uriho mu buzima bwawe ukuze, ufite imyaka ikuze udafite umwana. N'abana bato ntabwo mbashishikarije pe kubyara, ariko iyo ufite umwana uba wumva ufite isi yose ari iyawe, uko waba ungana kose. Niba utwaye inda, bikumva ko ubuzima bwawe buhagaze, bikumva ko abakuvugishaga bose bahagaze kukuvugisha. Abo ngabo bahagaze kukuvugisha ni imburamumaro, bihorere. Ahubwo uvuga uti nemeye gufata risiki yo kubyara, natwise amezi 9 ndabyaye, reka nkorere umwana wanjye. Abana benshi babyaye, hari ufata akavuga uti kandi njye gukora wenda mu kabuzi ko mu rugo, umukozi ngo ntacyo abatwaye, ngo nta kibazo pe, sinanamurenganya, nako ni akazi. Ariko at least ntazagire umugabo uzaza kugushuka ngo akubwire uti wenda ngiye kuguhereza 5 ngo turyamane. Yego kuri wowe wumva ko ari amafaranga menshi, harimo iyo sabuni, harimo ayo mata y'umwana, ariko banza naho none utekereze kuri risiki ya kabiri. Ayo mafaranga ugiye kuba wasambanira ugahereza ukajya kuguramo umwana wawe ibintu, bro, ntabwo uri kumuhereza uburere, nawe ni nkaho umuraga ubusambanyi. Njye kuri njye niko mbifata, ahubwo wowe koresha amaboko yawe, nk'uko abenshi babyaye bakora mu kabari. Hari ugukora mu kabari wiyubaha, hari no gukora mu kabari wiyandarika. Umuntu ukora mu kabari wese ntabwo aba avuze ngo ni uko yiyandagaza, oya. Handi ho buri muhungu wese azaza akavuga uti turashaka umwana wo kuryamana nawe, turashaka shambre, turashaka iki. Iyo wiyubashye 1, 2, 3 nta n'umwe ukubwira uti dukate ntimukate, aho ngaho barakubaha. Wowe uzi icyo waje gushaka, ntabwo baba baraje gukora ubwo buraya cyangwa iki. Rindira utegereze amafaranga ariko y'umushahara cyangwa se izo tipu, ariko ntemere ko bajya gutanga umubiri wawe ngo ugiye kutangira hejuru y'ikintu umwana wawe yabuze. Kuri njye ntabwo ariyo nama nabagira inama rwose yo kuba wajya gutanga umubiri wawe ngo kugira umwana waweho, kuko nawe ntabwo uri kumuhiriza umurage, ahubwo nawe uri kumushora muri ubwo busambanyi. Abantu bose tugira mu matelefone ntabwo ari igitsina gabo cyane cyane, ntabwo ariko baba baduhamagarira ibyo ngibyo. Hari nawe undi uguhamagara akakubwira uti ntahita arasa ku ntego, we akakubwira uti fata bike uze unsanga aha n'aha. Ntabwo akubwiye niba ari we, ntabwo akubwiye niba ari muri lodge, sibyo? Arakubwira uti fata bike wenda tuvuge uti unsange Kagugu. Uko bimeze, turicaye turasangiye, nagera kuri iyo seje ubundi ukoresha aho ngaho ubwenge, kubera ko njya gutekereza ngo umwana wanjye akeneye iki, umwana wanjye akeneye iki, nzahura n'abagabo barenze 5 ku munsi. Uko bimeze. Ariko se nimba wa mugabo wenda ngiye kumureba akaba yambwira uti none se nta kuntu twajya kwiyaranja, ese nta kuntu ushobora wimutombokera wikora icyo, ushobora no kumugendesha gake, cyangwa se wenda kuri njyewe ku giti cyanjye wenda, sibyo? Ntabwo
waba uri umugabo ugiye kumpamagara uti waje aha wenda ngwino wenda duhure, sibyo? Kuko mba nzi icyo ushaka ko duhurizaho. Ntabwo uba uri papa, ntabwo uba uri musaza wanjye, ntabwo uri ango, kuko nabo bacikwa. Ariko wa muntu mbere y'uko we azagushaka, banza uyamukuremo ubwawe, banza umukoremo akazi, sibyo? Nimba umuhamagara akamubwira uti mfite akabazo ka 30, akabazo uti nakeke wenda nkeneye kujya muri salo. Harya abakobwa bose niko iyo 30 yose niko wayakoresha. Ufite ikibazo nyine cy'iyo pampa y'umwana tubivuge, arayaguhaye, cyangwa se nubwo atanayaguhereza akanamubwira uti basi niba none ufite n'icumi hari birimereza. Aho ngaho ntabwo azayakwima, kuko afite icyo agushakaho imbere, kimwe atarakubonaho aragifite. Ariko n'ubinjije akaguhamagara we bwa mbere, ako kanya mugahita mubikora, bishobora no kurangirira aho ngaho. Wagera mu rugo wamuhamagara amubwira uti ko ngize akabazo k'ibihumbi 5, si amafaranga make cyane dukenera, wenda ukaba utayabura, bamubwira uti wamaye ko ngize akabazo ka 5, bandika kubera kubonye mu maguru arayakwima. Ariko iyo atarakurema mu maguru yawe, icyo cyubahiro cyonyine arakiguhereza. Uwapi barakubeshya. Ko tuvuge nshobora kuba ntaraza kugusura ariko umfitiye irari, sibyo? Uvuga uti muri mind yawe, uvuga uti uriya bebe ndashaka kuzamurasa, dukoreshe wenda iyo ntuzi ndashaka kuzamurasa, si ukuba warabuze uburyo. Ariko nanjye rero kwa kundi ukuntu nyihamagarishwa uti morning, uti good afternoon, kuko nyine numva ko n'ubundi ufite icyo nshaka, mfitiye irari. Ni hano nzakubwira uti be ko numva ndameze neza, uti wabaye iki, narwaye, utagiye kwa muganga se? Nari negereje wicara ariko ntabyo. Muri make nta n'ijana mfite. Harya kwariteme zigura ngahe? Si byumvikana se? Si 500 se? Harya ninkubwira rimwe uti kwariteme igura 5 ugatuyanyohereza, ntabwo uzahita umamagara njyewe nzi. None se ubwo 5 n'undi ni hahandi n'undi twagenda mu buriri tukayavugana, ukayampereza nkagenda, nakora ibyo muri amagenda. Ahubwo njye nzakomeza nkubwira uti nagize akabazo kanaka, ubundi ni kubanza gukuraho umuja mu mafaranga, naho wa wundi uzagushaka mbere agahita kubona, nta n'ijana mukuraho. Wenda ushobora kuri mukuru by'ako kanya arakugura icyo kunywa, murariye n'ibyo 5 bigwaye, cyangwa se ndatuvuge wenda arashimye 15 arayakubariye, ariko nyuma yaho nta zindi ndiri muzongera gukina. Ko yagwaye 15 uzumva ko n'ubwa kabiri kubera ko guhamagaye ari 15 n'ubundi nawe ujya ari bukohereza, kandi wenda akurira aho ngaho akubwira uti nugera ku kazi umpamagare njye nyagushyirireho, bigende bityo birangire n'undi ari ya 15 akurebye inshuro 3, we ni nkawe yabariye rimwe yaguhera rimwe, ari bookingira muri make. Karabaye kubera ko wumvaga wowe uzatwarinda muri wowe? Nyine impamvu numvaga ahubwo nayitwara. Uzi impamvu? Nuko wakundaga gukora ibintu. Oya ntago ari ibyo ngibyo, kubera icyo yagiye utekereza. Nese ikindi kintu cyatuma uvuga ngo ngiye numvaga nzayitwara ni iki? Oya ntago mvuze ngo numvaga nzayitwara, ahubwo numvaga nayitwara, kubera ko nkunda abana mu rwego rwo hejuru, ko n'utari uwanjye mufata nk'uwanjye. Rero mama mbere yarambwira guti yewe na anti wanjye na uncle na mukuru wanjye witabye Imana umwaka washize, yarambwiraga akambwira uti lo, uti we ntago uzabyara. Umva ndababaye muri njye, nkahora mpetse igipupe nkakigurira imyenda ngakora iki, yewe nkumva ndababaye muri njye. Ariko njye nkimara kumva ko ntwite, ibintu by'umukobwa ahita atekereza ngo agahita ajya kugisha inama inshuti ze. Inshuti zanjye zose nta nubwo nigeze nzibibwira, gusa ababitekerezaga baravuga guti selelo ugiye kwemera kwica kariya yawe, ugiye kwemera kuko ubyara ibyo wirirwa uhetse mu muhanda. Ntabwo icyambere sinayikuramo, kuko nubwo wenda papa w'umwana wanjye ndatafasha, ariko sinayikuramo, nzarwana nayo, mama wanjye azamfasha ndabizi, aribyo nifuzaga. Rero mama nkimara no kubimubwira, we nta nubwo yigeze ampereza advice yo kuvuga ngo tuyikuremo. Oya, yarambwiye uti first of all uzi se? Yego. Ari kuyemera? Yego. Ubwo se nk'ababyeyi usanga abana babo batwarinda, ugasanga ababyeyi babahaye akato kanini cyane. Ubu ngubu mu by'ukuri niyo nama wagira ababyeyi muri iki gihe ku bintu byerekeranye n'abangavu abana babo? Njyewe ikintu cya mbere nabagiraho inama ababyeyi, tujya kubikora yego, ari sinzi ukuntu bivuga mu Kinyarwanda, ubu teenage ari imyaka iri kutwoshya, ari imyaka iri kutwoshya cyane. Ariko nanone nyine niba bibaye nanone bituma umwana wawe yiheba, kuko uko aba yarakuze n'uwo abyaye niko yakura. Ahubwo gerageza kumugira inama atazazana n'indi ya kabiri, mu byo akora byose abikora n'ubwenge. Mubwire uti rero wa mwana we, bwa mbere warayizanye, wabonye ko ntigeze ngucocaringa, ko ntigeze ngutuka cyangwa se ngo ngutware nabi. Ya kabiri nuyizana uzashaka aho uyishyira, kandi koko nangira umwana wanjye ni gutyo nakubwira, ko ntakuntu ambwira ngo byari iwanyu bwa mbere biragucitse, n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu n'ubwa kane se waba warabigize akamenyero.
just mwicaze umuhereza inama zirenze izo wamuhaga atarabyara, umwerekererega no kuba mama icyo cyo, kuko nawe ayo mezi 9 nawe aba twese umwaka yaba agiye kugeza, nibwo tumenya agaciro k'ababyeyi. Ababyeyi rero just bagiye bumva nyine biba bigoye kubyakira, ariko at least bajye bagerageza. Ntabwo byamutera ishema, ariko nanone akaje karemerwa. None se ubundi kumutuka akamutesha umutwe, umwana akaba yajya kwiyahura, niyo nyungu se? Ntabwo ariyo nyungu ku mubyeyi. Umwana se kuba yagenda akajya kuba yamujugunyira uruhinja, rigara ukuntu utuka umwana cyane ukamutuka cyane, umwana yaba akimara kumugeza hasi agahita amujugunyira umubyeyi, ubundi agahita none ajya gukora n'akazi k'uburaya akirura. Kubera iki? Kubera amagambo mabi se amubwira, nyina amubwira. Bakubyumva bose niba byaje just ahubwo ntibamuhereza inama, ko nanone tena kumutuka cyangwa se kumutoteza ntabwo tena aribyo byakuraho uko atayitwaye. Rero wavuze cyane ku bangavu no ku babyeyi, ese abasore batera inda bamenye kuzirera. Umusore akagukubita agatiketi akabayike, fata akabayike mare, tuvuge uvuye ku Gishushu ugiye Remera ugafata moto ya 5, ayo musaka yishyura, urumva ibintu ukora bari danje, akakwishyura n'icyo kurya. Uwo musore wamugiriye inama, ubwo uravuze ngo umusore uzajya ukuramo ipantaro ajye yiteguye no gukora amafaranga yo kurera umwana. Niko nabagira inama, kubera ko aremeye, muragiye muri shopu, umanuje umwenda uhenze arawishyuye, telefone arakuguriye, urukweto araguze. Mu cyambere cyiza ni ku mukunzi, ariko byagera ahandi ufashe moto ukayitegera none ku giti cyawe nk'umukiriya, agahita aza kumenya akambwira ati baby urabizi wanteye inda. Ukuntu yihakana, ukuntu byonyine yigira cyitapaguza, sinjye njyenyine ibiki n'ibiki, kandi wenda muri wiki cyumweru wenda yazagamo nka 2. Wa muhungu we barandere, niba ugiye gukura bipantaro gito uvuga uti ese n'amafaranga yo kurera uruhinja rwanjye ndayafite cyane. Wabagira inama yo kujya bakoresha udukingirizo? Hari abakobwa batadukunda, gusa umukobwa neza ntabwo akunda kondomu, n'umutipe atayikunda pe, akakubwira uti seriously I swear to God, akakubwira uti man I dislike to use this condom. Yeah. Akakubwira uti I dislike it rwose pe, keep it. Amanuke bwomba eka no agabanuka bugomba gutyo, ntibirengere bose. Basi niba byabananiye no gukoresha iyo condom, niba byabananiye mwembi wenda kwifata, wa mukobwa wenda nawe ugiye mu ijambo komeza ugira inama nyine nakoreshe condom mutipe. Umbebi nagigira akabyanga pe ngo ntago ayishaka, ajya kumugurira utunini atumupakira. None se ubwo hari ikindi bamukorera nk'uwo niba yanze condom yo kugura twa tunini two kwica spam atumwere. None se niba umukobwa yanze kandi umusore akaba ameze nabi kandi wagiye kumusura, wari ubizi neza ko biri bubi, mw'abakobwa mwigora abahungu. None se sibyo? Ariko nanone hari n'umuhungu nawe ukubwira uti reka njye nkoresha condom, wata ntabwo byakunda, basi mwifate basabyihoreye niba ndashaka gukoresha condom, ko niho hahandi n'undi kumutera inda. Ntabwo ibintu bizoroha. Ntabwo urebye neza, niyo uganirije umukobwa wese akunda condom, ukaba wamubaza wenda utese utayikunda, wenda tuvuge wenda inda ntiwayisama, tuvuge ndakoresheje ku gapira gashinge k'amezi 3, tuvuge inda ntabwo yisana, ese uvugishije ukuri indwara zo ntiwazandura? Akakubwira uti ikibi cya mbere ni ugutwara inda utayiteganyije, naho ibindi byose ntari. Ukibaza mbese muri make muri iki gihe ntibagitinya sida, ntibagitinya niba ari ukubera iki simbizi, ariko mu by'ukuri njye nabahiriza advice yo kuza bakoresha agakingirizo. Ugira inama nyinshi kandi nziza urubyiruko ku bintu byerekeranye no kutiheba. Niba ari umukobwa akaba azi neza ko yatwaye inda, nabimenyeshe ababyeyi bafatira hamwe ingamba zo kumurera mentally kugira ngo umwana adahungabana. Urongera ugaruka ku babyeyi yuko ababyeyi bagomba kuba aba mbere mu kumenya amabanga y'abana babo, kugira ngo umwana atware inda usanga umubyeyi abibwira undi mubyeyi wo ku ruhande, icyo kiba gikomeye cyane. Naba inshuti y'umwana kwanza bwa mbere, kuko azamenya byinshi ku mwana. Umubyeyi aba inshuti y'umwana. Ubundi iyo umubyeyi abaye cyane ku mwana, ni hahandi umutipe azaza kunteta, njye nkaba nabibwiraho mama, njye mama ni inshuti yanjye byatari, ko n'ubu ngubu wagize ushaka gukata gato nawe utima hari umuhungu ushaka ko tubyinjiramo, warambwira uti urabizi uko bameze, genda gutya